No problem. Jesus is Lord. God have mercy upon us. Oja, Oswald, if not to play, na there they see you. The blood of Jesus, help! Jesus! Yeah! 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 Chai! Apostle will hear of this. Why are you running? Why are you running? Are you normal? Are you normal? No, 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 no. You think say they wise? Jesus! You'll never see my face again. Yeah. Where are you going? I'm going to Dubai. God have mercy upon us. Apostle will hear of this. Oh shit! Oh shit! Uranshaka iki wa mugabo? Uranshaka iki? Ibi ni bikikoreye. Ibi ni bikikoreye. Ibi icyuma nkigumishemo wite nk'iki. Uranshaka iki wa mugabo? Uranshaka wiki gihe were nk'iki uranshaka wiki. Njya ngukurikirana. Njye nta mafaranga mfite, niko mfite si yanjye. Uyankunde uko nta kintu nifite, nifite ibibazo byanjye, wikomeza kunkurikirana. Njye sinigeze ngo ninde utangiriye undi. Urambaza iki? Urashaka kunkumbaza iki ko? Ko niyo wanyica nakugize iki? Njye niyo wanyica ubugingo bwanjye ntacyo wabumarisha, kuko nanjye ndi mu nzira y'abagenda, uwo mugabo nibere mu bibazo byanjye ugomeza kunkurikirana. Hanyuma se urananda urupfu ngo ndagutwara. Uri kunkurikirana ushaka wiki? Ntabwo byagarukira. Uri kunkurikirana ushaka wiki? Mwako ngukurikirana icyo wowe ngufite iki? Kumbaza iki? Oya ikindi nakatugakata nakatugakata ukangenda imbere wamvuye imbere. Niba ushaka no kunyica, nyicira no ku karubanda, nyicira no ku karubanda bimenyekane. Ariko uri gukomeza kunkurikirana. Uramuza n'igikuta, uramuza n'igikuta. Urimo kunkurikirana ushaka wiki? Uramuza n'igikuta. Wowe nkukurikirana ufite ikizi. Ubundi urangenda imbere urinda yanjye wamvuye imbere wandetse. Wandetse. We ariko uranshaka iki? Nani? Icyo ushaka urakibona. Nani? Nani sibiki? Tekinike ki? Nani nagukuramo ko njye nongeye kunkurikirana cyangwa mpamagare polisi. Wayihamagaye nanjye nahamagara abayobozi. Ndahamagara polisi. Uramangira nigendera. Inzira ni yawe warayiguze. Warongera kunkurikirana. Nanjye ntunkurikirana. Ko nifite wa mugabo. Mfite ibibazo. Njye se ndi muganga w'ibibazo. Uzi ibyo mfite wowe? Uzi ibyo mfite? Uzi ibyo nikoreye? Warangiza ukavuga ngo iki? Use mfite iki? Wituma ndira ndi umuntu umugabo wakimarawe. Ariko mwongera kunkurikirana wa mugabo ntabwo turi bubyumvikane. Nje reka nkubwire nakugendeye gake. Ba mu maso. Mwami Yesu uzanyakire mu bwami bwawe. Nakoze byinshi. Byinshi cyane, ibyaha byinshi, narasambanye, nanyweye itabi. Mu izina rya Yesu. Wa mugabo uranshaka mu izina rya Yesu. Ariko se wowe uranshaka iki? Wa mugabo uranshaka we? Ariko se wa mugabo uranshaka iki? Ndi kumwe nawe. Njye se ndi kumwe nawe. Urambaza iki? Urambaza iki? Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukigabo uri muzima? Ese wakigabo uri muzima? Ugira ubwenge? Wese urabufite. Ariko wasinze. Mbasinze ibyo wanguriye. Uje kunyica? Njyewe nkwica. Urukwisha se rurakoroheye. Ibyo birakureba, uranzi wowe. Wese uranzi. Ariko mugabo waretse kungendaho. Ako se reka mbanze nkubaze. Ubundi reka nkubwire. Njyewe ko nduzi ko ndi hano kubera yuko nangije kado y'Imana nyihereye. Imana yampaye kado. Nyifata mu ntoki zanjye. Turibonanira. Irangije genda nka nyombere. Wowe urazira iki? Urazira iki mugabo kunkubaza ukari? To. Rero ibi bigabo byibwa bitamarira. Ibigabo byibwa bitamarira. Ufite akahe gahinda? Umugabo ufite ibintu. Iki? Ese duhuje ikibazo njye nango mvuze ibintu. Uretse iki? Wa mugabo we. Ikintu kimbabaje kikanira agahinda. Igituma umutima wanjye ushenguka nkumva ndakomere. Nese ni igiki nyine mbwira? Wa mugabo we nje kwiyahura. Nje kwiyahura. Nje kugira gute? Ubuzima ndabwiyaka we. Igicucu wowe. Urazira iki? Mbwira uri jye kwiyahura. Uriya umwiyahura afite impamvu ashatse burya yagenda. Wowe impamvu ufite iremereye ni iyi? Impamvu ufite iremereye irenze ku kuba nangije kado y'Imana nakubwiye. Impano y'Imana nayo yagiye nka nyombere nyireba ndayibura ni iyi. Wowe meni banga wowe warimena. Nkubwire wumva ejo bundi nagize nkorera amafaranga bivuye ndiba amafaranga muri kazi kavunanye urafite se? Wowe mbwira muri kazi kavunanye wangegerawe ndavunika ndangije none ngo za wabyaye nyaguse iki yabyaye nyaguse ingurube bambwiraga ibyara abana 12 none yabyaye nye. Ntabwo byakagombye gutuma wiyahura rwose, ahubwo wowe wakagiye ukayisubiza nyirayo. Kuri igicucu njyewe reka mubwize ukuri mwana. Njyewe ubu ndeba urana nari umugabo, reba hano ndeba aya ndeba nari nasa n'umuntu wihaye, ntacyo mbuze, ntacyo narimbuze nako. Ariko njyewe nyuma yo kubura cyangiza ute se muvanye? Uko wamyihore kuva kare nakubwiye ngo ibyawe ntabwo biremereye hehe? Oya, igikubere cyawe kirenze icyanjye se? Kitakirenga se ntabwo nabi. Ahubwo reka nkubaze, njyewe ngende nicare mu modoka yakoze agisida wapfuye se? Impanuka se nkaba nguhagaze iruhande. Wowe uzi ko nta muntu ugera ko agisida y'imodoka? None ugeze hariya i Butare hari ahantu bita ku mukobwa rimwe upfushije abantu 10 na bangahe? Nako se waretse amagambo nkakubwira agahinda kanjye. Yewe ubwo ngiye kubona mu impande yanjye hari umukobwa w'ikizungereza nyine umwe w'inzozi zanjye yapfuye. Ayiwe naba no gupfa. Ubwo ikizungereza kizajya mu ijuru ni kuzimu. Mbwiye wowe wihogora mwana wa mama. Mwana wa mama vuga duhuje ibikomere ndakumva. Duhuje ibikomere wanje kukubwira ko nangije kati Imana nyereye ndeba ari amaso yanjye. Warangiza ngo duhuje ibikomere. Ese cyagenze gute? None se Samusoni uzi icyo yazize? Yazize abagore nyine. Nisi ibyo ndi kukubwira. Nyine yapfuye agisida yarokotse bangahe? Tega amatwi. Samusoni yazize ko yakunze urumva we uvuge make udatuma igikomere cyanjye kizamuka. Ariko nyirewe nziza Imana yanyihereye ubuzima bwanjye. Umukobwa namurondogora mwerekezaho amarangamutima yanjye, imitungo ndayimuharira, ntangira kwibona namuha inzu yawe se byose neza urafata urasinya imitungo uramuha. Ariko ngiye kubona mbona nimero ze ndazibuze zimukandira hiya nose ndazikura nyine ngomba. Ariko icyo kigiye gutuma wiyahura ngomba gupfa ukiyahura kubera wabuze simukadi. Yaguhaye nomero yamaye nimero nyine ngo tuye tubonana urumva mu modoka ntabwo naguta. Mwari wari uvuye he ubwo? Ari mvuye i Nyanza. Umukobwa ni uw'Inyanza se? Kicukiro hariya. Wasoza igihe Kicukiro kumuhiga? Ntabwo wamuhura ntabwo ari uwawe. Simukadi yahiye? Yagiye Nyabugogo urumva agiye gutega. Aya mahirwe ntabwo aza rimwe mu buzima. Wavuga we neza tubiri kugira ngo nindebe urupfu ugiye gupakira. Ntabwo nkunda ibyo wakoze womereza tutarazinguka. Tera korasi. Wabwira muri mwe. Urukundo Imana yampaye ari ubuzima ukuri Imana wande uri Imana nkuru uranzi neza urankunda mama nduwawe iteka warangije guhambira njye nagiye byoroshye ni ukuri wimvuye nyiri muto urijijwe n'ikikuje ubishaka njye ntabwo njye nabaho ntafite uriya mukobwa umukobwa mbonye umumarayika yafashe urugero arapima apima uburebure bw'ubuhagarike apima n'uburebure bw'umurambararo fata izo mpande z'uwo murwa zose zirangana njye nagiye basi noneho ngo usezere bwa nyuma Yerusalemu ni wo murwa w'amahoro uragira irokokeruza basi uvuga ati umuntu bita bangahe niko nitwa muvandimwe nugera mu ijuru ndagiye nyine uretse kugenda hagati wiwi ndekura we utanzunika ushaka kunyica ahubwo nanjye ntunkure ndekura utanaga nigera mu ijuru mana reka nsengere ikintu kimwe narabakuru mfunge neza ndumva Uwiteka mwami wanjye ningera mu ijuru uzaba ikibanza cyiza ugera mu ijuru se uwiyahuye wese ajya mu ijuru uko ubizi wawiyambuye ubuzima uretse nisengere uzaba ikibanza cyiza uretse nsenge nawe urasenga ibyawe uzaba ikibanza cyiza ko se wabanjije ko ahantu nzatura ayo ni amatakirangoye uzashira inzoga nyinshi ako se wowe waje abagore benshi uretse banza numve njye kubanza banze usenge banze njye ndasenga Mana uranzi neza uransobanukiye ndo wawe ubwo niba ngikuzimu cyangwa mu ijuru ni wowe ubihitamo amen uretse mvuga ikiganiro winkora reka mvuga ikiganiro mwami uzamva amaraso inzongera uretse nsenga isengesho ryamye utakaza umwanya niko twisubiraho mwami wanjye niko twisubiraho uzamva amaraso nzaturane n'akagabo bita Dodani kajya kumpahira kampahire mwongere nkagira imbwa nkakuronize mu ijuru n'akagabo kanzengereje ku isi intumbi Mana nzaturane nawe mwereke ko ndi intwari imbere rero banza yego banza muvandimwe Uwiteka mwana urasenga ibyo ugiye ugiye kwihana mukiranutse upfa kabaje kunyinisha ngereka nkubwire nkubanzirize yego nkubanzirize muvandimwe banza reka nkubanzirize namukiranutse upfa ahubwo arasinzira ubu noneho rero sasa reka nyimubwire ibyanjye reka ninaga nyine nkubwire nakubwiye ko nitwa Bangata nurokoka uri kumva uzagenda uvuga ati umugabo wita Bangata yazize urukundo yabonye rimwe mu buzima bayi nagiye Mbega ikigabo we mbega urugabo rw'urugoyi Uwiteka mwami nari ngiye kwiyambura ubuzima haleluya mbega urugabo rw'urugoyi nge iwe uzi ko ntabwo ari njye mfite ibibazo njyenyine ku isi mbega yewe isi yose yuzuyemo ibibazo we ayiwe mwami wanjye umbabare ko nangiye kwikuraho ubuzima we ararigise ayo nyumva neza uretse gato uretse uratunguwe uratunguwe?